Nyibwirira mwana, koko ni Nyambo wavugaga cyangwa bimeze bite? Reka nkubwire. Nimba mwarakurikiranye neza kiriya kiganiro, nimba utarakirebye sinzi. Njye n'abatari narebye kariya gace gato, niko narebye. Niyo mpamvu utabizi. Umuntu- Erega niyo mpamvu mbibajije. Niyo mpamvu mbibajije. N'ababivuzeho bose bakabivuga mu buryo bubi ni abatararebye ikiganiro. Kiriya kiganiro twari turi kuganira, dutera burage, tuvuga ku bintu byo guhumura, sibyo? Noneho Irene ahita ambwira ko sibitwa byari bivuye kukira, ambwira ko niba ari we yaba yaravuze ahumura, niba ari njye yaravuze ahumura, sinzi, umwe muri twe twari turi kuvuga guhumura. Ambwira ko si ubundi ko numva ibyo bintu nabyumvise gute? Oya, utatangira ibyo byo guseka, turi mu bintu bikomeye. Mbese riye reka tuvuge ku bintu tubivugaho nyine, ari ibintu twikomereza. Niyo mpita mvuga ngo ko nzi hari umushuti wawe ufite udahumura neza. Unuka. Ariko mu bashuti ba Irene nanabivuze, ariko umuserereza umuntu nk'uko naguserereza, wambwira nk'ikintu nkahita mvuga ati nta nshuti yawe imeze gutya, atari nabyo, just kumuserereza kugira ngo urumva kiriya kiganiro nimba ukizi cyitwa Funny Code. Twari turi mu bintu biri funny. Yari naho si naho waririmbye? Niho nanaririmba. Noneho urumva cya kintu nimba ari ibintu biri funny, we akavuga ko nta muntu azi nuko nta nshuti yawe igira inuka gutyo. Tubiganiraho ibintu bisanzwe, ahita ambwira ngo nyine nta zina twavuze, ugende ubirebe, nta zina tuze tuvuga. Noneho inshuti za Irene, nta n'inshuti ye nzi, ntakubeshye, nta n'inshuti za Irene nzi, kuko nanjye namubara ko ari inshuti ye kuko nize dukorana ibiganiro. Ariko nta yindi nshuti ye nzi. Ubwo wenda kereka nimba abantu bose bakorana ibiganiro ari inshuti, ariko simpamya ko abantu bose bakorana ibiganiro ari inshuti. Nta nshuti n'imwe yiwe nzi, kuko abantu nzi ahubwo bakorana na Irene ni Vestine na Dorcas. Kandi nabo sinzi nimba ari inshuti cyangwa, ariko urumva abantu bakorana ni inshuti, ariko nta muntu wigeze n'umwe mentioninga. Ahubwo abantu bagiye gushyiraho izina ry'umuntu n'ikintu kumuharabika, maybe ko ari abantu, sinzi ikintu noneho ahubwo ahantu byabereye niyo umuntu ashyiraho ifoto bikarangira, kuko ndatekereza byarahereye hasi ku bantu batanazwi. Ahubwo umuntu uzwi w'inshuti yawe akajya kuri live, abakobwa bagiye live. Bande ni bande? Uri umwe mu bantu batajya barya imboga. Ndagira ngo ibi bintu tubiclearinge, ntugire ibyo uvuga ngo urabona ngo hari ibintu ngo njya numva. Turagira ngo tubiclearinge kugira ngo noneho njye sinshaka ko nuzo kuzongera kuvuga kuri icyo kiganiro. N'ibyo bintu byabaye na byinshi byabaye. Aha nyine ni bande wabyumvanye ibyo bintu? By'abantu nabyumva, oya, apana nabyumvanye njyewe. Urumva twarabivuze, yari funny code, turi kwiganira tuvuga ngo ibintu nk'ibyo nyine, urumva tuba hari abarimo ibintu biri funny, uzarebe n'ibintu abazanaga ari ibintu biri mu bwenge bwinshi, cyangwa se ni ahantu abantu bajya bagakotora bakagira, ariko ni ibintu biri funny turi kwiganira. Rero umuntu wagakase yagakase, ntiyashyiraho nyuma ko tutigeze tuvuga umuntu. Umuntu, oya, nako ahubwo yashyizeho ifoto, yashyizeho we yase akubitaho ifoto kandi nta muntu n'umwe twigeze tuvuga mu by'ukuri, abakubiseho ifoto gutyo. Rero ahubwo uwo muntu nimba ariwe abandi bose babikorewe, ariko Uwitwa Miki, ngo nagira ngo ufashe kugira ngo ibintu tubyihutishe. Uwitwa Miki yaragiye ku, nimba ari kuri Isimbi, yakoreye ikiganiro. Ni kuri Simbi se? Sinibaza gusa nakibonye. Narabibonye. Aravuga ngo wowe waravuze ngo Nyambo aranuka. Arabivuga gutyo? Yes, uwo ni umukobwa mugenzi wawe. Arabyivuga gutyo? Yego. Jesus, ahubwo ubwo niwe yabivuze. None se ubwo menya aho byavuye, kuko ntabwo numvise. Yakoze n'ama live ariko abivuga. Avuga amentioninga izina? Amentioninga izina DJ Crash. Apana. Ariwe Yageze wabivuze. ko yavugaga ngo ninjye wabivuze, mvuga Nyambo. Yego. Ayasha batananteranya na Nyambo. Nyambo turaziranye. Nyambo ni inshuti yanjye, wenda ntabwo turi Umusanzire? close. Ntabwo turi inshuti Ni cyane, ariko umusanzire. Hari musanzire n'umushyi. Ni umuntu usangira n'undi w'umugabo. Dusangiye ndetse oya, wibigaruka ibyo. Tubireke kuko sibyo byatuzanye. Tuvuge ibyatuzanye, sibyo? Ntabwo nta kintu dusangiye usibye ko twese ubwo turi None se Miki we kuvuga gutyo, urabona yari agendereye iki? Cyangwa se wenda hari ikibazo cyaba kiri hagati yawe na Miki se kugira Si tunaziranye. yaguhimbira ibintu wowe utavuze? None ntitunaziranye, ahubwo nabivugiye ko nta na nimero ze ngira. Zande? Za Miki. Nyine ntabwo tuziranye, nabimubwire yavuze ko nabimubwiye cyane, nabivuze mu kiganiro. None yavuze ko wabivuze kandi byamubabaje cyane. Mu kiganiro. Kumva umuntu Uzahora w'umukobwa bisa numva. Kumva umuntu w'umukobwa nkawe uvuga ngo mugenzi we ngaranuka. Akahita avuga n'izina ngo ry'umuntu anavuze. Kandi ntabivuze. Kwa kundi abantu bose baza batera comment batumvise ibintu, abantu bajye banabanza banashishoze, babanze bumve n'ikiganiro. Bande nyine? Ni Miki wabivuze, nyine ntabwo ngo ni Miki wabivuze. Okay. Urumva Miki ibyo ashobora kuvuga kuba en reka general. nkubwire nyine. Oya, si we wenyine yabivuzeho rega, niyo mpamvu ndi kuvugira muri rusange. We yaje atera comment, ubwo ashobora kuba we yarabonye nk'ako gace nawe wabonye, akaza akavuga atarebye ikiganiro, ariko.